Na uri kuzana ivogonyo, eh? Ariko ubundi uri iki ku buryo uzana ivogonyo ukarizana? Reka sinakubwira, ukabyimbya umutwe, wambyimbyijeho umutwe, wabyimbye. Reka sinakubwira, wenda gushwanyuka, eh? Wasoje? Wowe urifata ukanshyira muri telefone yawe. Ibi ni ibiki? Kamaze njya kunyakisha. Ibi ni ibiki? Ngwino hano, mukuremo telefone zawe, mushyire hano hasi vuba. Uri kujya shyira hano. Afande, njyewe. Ese ubu koko ubu urabona bosi we wajya ugira n'impuhwe byibuze ukamenya abantu? Mutege amatwi mwese, mwumve, mwumvire hano. Umva, waba ugiye kumuha akazi, yaba agiye kugupfubura nk'ibyo narimo ndabonesha amaso yanjye. Ariko se wabonye iki? Mwese nta kazi agomba kubona hano, nimbwa kandi nahoze nabyakira. Ahubwo muri ahangaha, sohoka hanze, sohoka hanze, ndamwica. Weho ureba iyi benshi yawe, wallahi wateretseho. Kuramo, mukuremo bahungu banyu. Twakuramo. Mukuremo None dukore hasi. amapike. Reka noneho dukore ka kavidewo ka kandi two amatuza Mukuremo. twaya. Aho ngaho, aho ngaho. Bahungu banyu. Ibyo mbere bintu kuko bakorere ishusho rya utabitubwiye kuva danje. kare. Kuramo, kuramo umwana. Agatuza ko nagakoze. Mukuremo njye mwereke umubiri, mwereke umubiri abantu kumva. Noneho ni ya yindi yagucya gusa tugiye gukora. Subizi njye noneho ngiye kubafata utuntu twa danje dutwika kugira ngo noneho tubanze hatazagira n'umuntu utumenyera mani, hatazagira n'umuntu. Njyewe ngomba noneho uzi ukuntu tugiye kubigenza. Tugiye kugenda noneho twa tudense twa niki. Two kuvunagura. Umva. Kibankubitira wallahi. Noneho twagiye, ngiye kubashyira mu Nizere itike. kuri bukore ishusho ya data wacu. Welcome bro, welcome. Ni video, ni video. Ni video bro. Ubwo rero amagambo bayareke. Niki action, let's go. Yes, kabaka. Duro iki mubi cyane no niki muhungu wanjye oji oji, nibyo wallahi. Zana twereke Zana boro. video. Zana Wacu. twereke boro Video, twakoze. video. Iyi niyo Irarenze. Reba ukuntu nagenda. Uyu mukoro wajyana n'umunyamerika wakina. Jewe ako wambonye, reba oya, reba hano, reba hano. Wagendaga nk'ikijumba. Yewe data we, rebe. Mushaka kwirukanka? None se afande, tugushutinge nawe? Mushaka kwiruka? Nde nawe ushaka Ushaka gutwika nawe? Ushaka kunshyira mu ifoto? Wowe wabihereye uburenganzira? Ufite uburenganzira bwo kumfotora? Uramfotora? Yanakubera. Turebe muri telefone yawe. Njye mbaye nigendeye. Zana hano, zana hano, zana hano. Ndakubwira ukabyumva. Njye mbaye nigendeye. Uragenda ujya, urajya. Wowe urifata ukanshyira muri telefone yawe. Ibi ni ibiki? Kamaze njya kunyakisha. Ibi ni ibiki? Ngwino hano, urajya kunyara, eh? Iyi telefone, reka nze ndakwereka. Afande wa Mukuremo telefone zawe, mushyire hano hasi vuba. Uri kujya shyira hano. Afande, njyewe njye nayihashyize. Ndagira umuntu ngira ikintu nsangana. Nose nibyo byari birimo. Fande, fande, fande. Wowe ufite agatuza kanini. Tubabarire rwose. Ako gatuza kawe Afande, ntabwo umva nkubwire. kuzongera. Umva nkubwire. Ntabwo tuzongera ugiye gukora agatuza n'ukuri kw'Imana. Ntabwo uzongera kugakora. Ako kariho nguhereze icyo mugakata. Karavaho, karavaho, karavaho. Gakureho, gakuraho. Njyewe mva nkubwire. Ntabwo uri kunyumva. Afande, Eh. mva nkubwire. Afande, watubabarira. Ceceka, ndababwiye ngo mwese muce ahangaha mugende. Mama yanije phone. Toka, toka, genda. Telefone. Komeza, ntabwo telefone zanyu, toka mu nganga, komeza. Mama. Telefone yanjye ndayizi. Fande, telefone yanjye. Toka. Wanyoreje agafoto. Fande, fande, iyo telefone yanjye basi, wambabariye fande. Murase wowe, murase kugira ngo byemere neza, murase wa mbwa we. Si imbwa gusa. Imbwa. Ni izi ngizi. Ariko abana b'iki gihe babaye bite? Ni ibicucu, ni ibigoyi, nta nubwo byabasha kumenya ko ntari na fande. Biragiye. Akumada byari ikintu njye nibaza. Njye narakubwiye ko nta mwanya ukimbonera n'umwe usigaye, wagira ngo sinzi ibintu urimo. Ubundi umbona gute nka shehe? Ko se kugira ngo nkwiteho gute? Ngerageza ibyo nshoboye, nkakora akazi, nkanakwitaho uko bikwiye. Ntabwo se wa mugabo, kuki utari kunyurwa rwose nuko nkwitaho? Unyitaho ute ko Ushaka ntabyo mbona? nkwitaho gute? Eh? Ako kazi kakurutira umugabo, ubu niba kakwirukana ntabwo ari njye nzagutunga. Ntako ntagira, aho usongera ngo nzaguheke kugira ubone ko Ako se nkubaha. Uretse ureba kubera kunjagaraza mu mutwe, wagira ngo wanshinze ibiti mu matwi no mu ntuza. Ni weho Reba, uba ntuza wiseresheje, narayibagiwe. wirirwa utongana, wirirwa ucirana, wagira ngo unywa itabi nk'iry'abakecuru, ngo ni njyewe watumye wibagira. Uretse guma aho ngaho ujye kwizanira Reka ikarita mbe yanjye. ngenda Ko nta gake, karita yanjye. uransanga imbere hanyu utumvugije uriya. Ndaje gatoya. Eh, sawa, genda. Genda gahura ariko. Genda, genda gahoro, mugabo mwiza. Abagabo bari abakera, naho sha insere nzagira. A few moments later. Madamu, uhagaze gatoya. Eh? Ko ndi kubona uri gutambuka muri uyu muhanda, ugenda utambika amaguru yawe, abandi bagiye mu nama, wowe uri kugiye mu yihe nama? Ese wagira ngo ngende mu kirere? Na uri kuzana ivogonyo. Eh? Ariko ubundi uri iki ku buryo uzana ivogonyo ukarizana? Reka sinakubwira, ukabyimbya umutwe, wambyimbije umutwe, wabyimbye. Reka sinakubwira, wenda gushwanyuka. Eh? Wasoje? Eh, umbonyemo umuntu udafite ikintu ashinzwe. Waranoye wowe, waranoye cyangwa agenda aho abandi bakorera inama, nawe ujya mu nama. Ahubwo ndabona ahari undamukiye. Urimo uramukira se wowe? Uri icyo kurya cyangwa mu gitondo byibuze ku buryo Nanga nakurya? imbwa nkahura n'imisega. Ubu ngubu urasubiye amafuti yawe n'amakosa wirirwamo. Wabonye nkwihora ugira ngo ntawakoze. Ejo bundi bakuzana kugufunga wambaye boxer, bagufungiye mu muriro utazima, nawe wiyambarishijwe ubukote. Ubundi wose icyo ubundi we njyewe Eh? Ntabwo nakwitangiye kuvuga ngo bakukure, ndakuzi. None Ninjye uri urasubiye kubwira? Ubuhetse. Ninjye ndi kubwira? None uri kubona ari nda turi kumwe wundi ndi kubwira wowe? Ese agiye he? Reba hano. Eh? Ejo bundi bakuzana kugufunga wambaye akabogisa. Ese njye nahuriye he nawe? Kuri polisi uhaza. Ntabwo unzi nyine, ariko njyewe narakwitangiye, ndagufunguza, mbwira bagenzi banjye ngo bagufungure. Ese kukumira njye? Ariko ndebera, uratangira umuntu uwo ari we wese, uwo ari we wese, ngo uri umuyobozi w'umudugudu. None se ni njyewe? Ninde wundi se atari wowe? Ese ni wowe wamfunguje? Ni njye wagufunguje nyine. Akose Mana yanjye, ubu kuko noneho ibi ni ibiki? Wabaye umwana mwiza ukareka kwitwara nabi. Akose Mana, rero noneho Bano kwigira imbobo, Eh? ukirwa mu muhanda utega abantu, babuza amahoro, babuza umutekano, aribyo byiza? Buriya nabonaga hari ahantu nkuzi. Erega nari ndi gutesikinga ndebe yuko naba nyikibyibuka. Urabona nari maze igihe hari ukuntu nyine akazi ugakora ukumva nyine wasubiramo ukuntu, ukumva iyo wumvaga ikintu kiri kugenda kimatiriza, kimbwira ngo Ukeneye ko bakugarura hariya, ko nibahakugarura noneho. Ari ukugufungira ahantu utazigera unabasha no kunyeganyeza n'urwo rutwe rwawe. None se afande, ngumbabarira basi. Ibyo baba we, ibyo ndi kubona nibyo cyangwa ndi kubonekerwa? Kumbe akambwira, nyirirwa amubwira ibintu ngo naganyitaho, kumbe nibyo. Ikiriya se bahagararanye ni icyahe kandi? Kiriya se ni igiki bundi? Ibi ni ibintu ntabwo ndi bubyemere njyewe. Ntabwo nari nzi ko ari wowe None uri wamfunguje. kuntangira umboza no kwigira iwanjye. Tugende ubundi ibintu nk'ibi ngibi ugomba kubireka, ugomba kubireka, ejo batazakujyana. Mbese aha ni iwawe? Aha ni iwanjye. Wari witambitse ngo umuyobozi w'umudugudu, aha ni iwanjye nyine. Ubu se kandi bagiye he noneho? Reba bagiye reba we, ya nzira ahombye noneho. Ubu bayijyanyemo umupfumu, ibi mbwira ngo ntibyemere. Ni wowe wujuje inzu ngana gutya? Eh? Ubundi mbere yo kugira ngo ujye wirirwa mu muhanda, wajya ushaka aho ushakisha akazi. Ubu iyo uzi ntabwo nakaguhaye akazi hano. Nta kibazo, wowe ubwo witumeraho ni ukuruma akazi. Ubu se n'ubundi sinzaguha akazi ukajya usahura ibirimo. None se mfungure se? Mbabarira umbwire iki? Ubundi urambaza iki? Uyu nguyu ni umwana bazanye gufunga. Bamunzana mu nzu yanjye. Oya, nari- Njyewe naneje mu nzu yawe, niwowe ugiye kumpa akazi, wowe ugiye kumpa akazi. Reka njye nabonye kuva Kugira ngo muhe n'akazi Narabibonye. ave mu mayibobo. No, ubundi me urafata iyi mbobo iyi ngiyi ivuye n'umugabo wawe, mbese nta nubwo agira disipurine. Disipurine gute ku mugore wawe? Disipurine gute? None se njyewe yaragiye kumpa akazi, none ndebera Tugiye ibintu. kumuha tumusimbuze. Si wambwiye ngo mpindure abakozi se? Abakozi se ko nakubwiye umukozi wo mu rugo, nakubwiye umukozi wo kuzana hano? Aha ngaha Uje kuntera umukozi umwaki. ngo yibye ibikoresho Kuntera se. umwaki. Nkubwize ukuri. Ndagira ngo Mere, mukure ku njyewe reka maze. Iki kigabo ni icyahe mbere ya byose? Uyu musore bamuzanye, urabuze akazi nkora, baje kumufunga kubera ko yigize ikirara mu muhanda, atangira abantu abambura. Rero duhuye ahangaha ku muhanda, ashaka kunyambura nanjye, ariko ntiyanyibukaga. Mpita mubwira nti uyobewe ko ejo bundi nagufunguye? Ndavuga nti wavuye mu muhanda ukaza nkaguha akazi, ukareka kujya wambura abantu. Njyewe ndi Ubwo rero umwana ni mwiza. uko nguko nari muzanye, ahubwo ndi kubona nawe uburyo ameze, ndabona n'ubundi ukiri ikibandi, ndabona azatubashije. Ikibanje gusa se? Akomeye, njye nari maze kukubwira ko njyewe nta kibazo cyanjye. Nase nari ko ahubwo nagize umuntu gusanga rwatatse. Abo utazi bose ari bo ugira umuntu waba umuzi, waba utamuzi, ugomba kwitwara. Araje. Susasa. Mwese reba anuye mayiri ya. Ceceke, njye ntabwo mbishaka iki kintu ubundi iyo mitwe muri kinga, muri kunyinira komedi cyangwa muri kunyinira filime? Niko bimeze ni ukuri. Bimeze ute ubundi? Uwo mujura, iki kintu gifite urusura nk'urwa bitebye, ubundi uraruzana hano gukora iki? Njyewe ntabwo mfite isura mbi, umbabarire ureke no kuntuka, njyewe niko kuntuka. Kandi ndabafungisha mwese, nubwo uri umuyobozi ndagufungisha madamu, izina ry'Imana. Ariko wagiye ugenda. Uri gushaka kunterera umwaka inzu wewe. Ugize ngo Kunterera umwaka uri gukingura iki, uri iki? Agiye kumuha akazi mabuja, reka njyewe amakazi, ngwino unyerekere akazi nagomba kugakora. Ari umugabo rero, mwese muri abateshamutwe. Ubu ari njye ntabwo nindayobora muri runo rugo. Ni wowe ariko witwara nabi. Wowe se kuki utanga? Oke, noneho reka mbibarekere, ngumane n'abahabara yawe, njye nigendere. Njyewe ntabwo ndihabara. Niba utangiye gutekereza Duhuye indi nshuro, ni inshuro ya kabiri kandi nta nta kibazo. Kubyumva ngiye gute? Ndabizi ko wagize stress, nawe uba inyamaswa. Burya ntabwo ngewe ibi bintu ntabwo ngiye ndi kubyumva. Ese ubu koko ubu urabona bosi we wajya ugira n'impuhwe byibuze ukamenya abantu? Mutege amatwi mwese, mwumve, mwumvire hano. Umva, waba ugiye kumuha akazi, yaba agiye kugupfubura nk'ibyo narimo ndabonesha amaso yanjye. Ariko se wabonye iki? Mwese nta kazi agomba kubona hano, nimbwa kandi ibintu ndavuze nabyanga. Ahubwo muri ahangaha, sohoka hano, sohoka kuri hano. Ndamwica. Genda nzakubwira. Ariko se wa mugabo wowe rwose, amahane yawe, wowe uzajya wirirwa Umva nawe, musubireho, musubireho. Ntukajya umenyera cyane. Ndakubwira Ntabwo tujye ukumenyera. twubahana. Ntabwo ari ukumenyera. Niba nkubaha, kuki utajya kunyubaha wowe? Ubundi byifashe gute? Nyamara iyi minsi uri kwitwara nabi, ni ukuvuga ngo nitwara nabi, ni wowe uri kwitwara Ubundi nabi. uri kuki unzanira abandi Bose bagabo? bose ntubashaka. Kuki unzanira abandi bagabo? Njyewe nkwiye kujya Bari kugupfubura. Nguhagije. Ntabwo nguhagije. Ubwo bivuga ngo nawe ugiye gupfubura. Ntabwo nguhagije. Bivuge ngo ugiye gupfubura. Ukurura gute ikigabo kingana kuriya mu nzu itaruzi? Urashaka kunterera umwaka inzu izabura abapangayi? Ntabwo ari iyacu twembi se? Mva, ndakwiyamye n'undi munsi uretse inzu nkwereke. Ah, yewe si wowe, si uriya muhungu, mwese ni ukuntera stress. Naba agiye n'ubundi ngaho ushaka umuzamu uzajya, ntuzongera kumbwira ngo nirukane umukozi, kuko ndabona n'ubundi bose nta n'umwe ushima.